Mwana arayaduha, ariko turamubona. Arayaduha da, dore ibyamaze atwambura. Ko yagize karahava. Arayaduha. Umva, niko bimeze. Agomba kuyaduha ibiceri byaha. Nta n'ibintu by'imikino. Arayaduha. Ariko uyu munsi ntaducika. Agomba kuyaduha. Agomba kuyaduha. Atwambure atuye aha hantu. Atwambure atuye aha hantu. Iki ni igipangu cyo ahantu akomeje kutwambura si ubu. Jamara naryoshye. Uzi ko afite n'igikoni yokerezamo wani. Abantu urumva amahumbezi aba ari hano hantu, mwana. Sha mwana, ndumva ari fresh, ahubwo nuko ntacyo tuyarira. Ubukene nuko butwishe, ariko ahantu hari amahumbezi. Ubukene gusa, ngewe n'amadeni aranyishe ahubwo. Gusa amadeni ndimo, ahubwo ngewe mpamvu gatamosi abo ndimo amadeni banteye bazanyica ndaga. Ubu ngubu ni uguhera mu gitondo nicaye hano kugira ngo nahura n'abantu ndimo amadeni. Bagomba uyu munsi kutwishyura tu. Ujya kubabona aha ngaha so. Ayé mi tèmi bá mi. Ibyo bite, bro? Muranze byagenda gase. Biracamo. Wowe wicaye cyangwa ufata ku mahumbezi? Kambe nicaye. Amahumbezi, afata amahumbezi, ntacyo ibyo ashaka. Aha. Hafi ntacyo. Hafi ntacyo. Ni uko nyine turicaye. Uvuze ko nta kintu uriho Cyane. None se ko urangije gutwara twa tuntu, urambwira ikihe cyongereza? Tuhe tuntu se, mwana? None se wibagije ko nta biceri ndimo, mana? Ideni ndikurimo, ariko ubu ngubu nta kintu ufite kabisa. Ufite n'ideni ryanjye mazemo imyaka 5. Reba, mu kwa mbere narakwishyuje, naje kukureba urambwira ngo ntacyo uriho, urambwira ngo nzaze kuwa gatatu, nje kuwa gatatu ngo nta kintu uriho. Ese ubwo urambwira ngo bigende gute, mana? Ibicuruzwa bimara igihe mu iduka bigatagarana. Ideni ryawe rero ryataye igarana. Ideni ryanjye ryataye garani. Urumva igihe kuba umazemo ideni igihe kinini narakwihoreye, nkakubabarira, nkavuga nuriya ni umusane wanjye azabwiriza yame, ubwo urumva ryarataye garani. Uretse nze ndaje tubivugane mu kanya. Kuba waratinze kuza kunyishyuza bivuze ko ideni ryawe wari wararyibagiwe, kandi urabizi ideni ni nk'ubuntu. Aha ntumbwiye ko nawe aricyo kikugenza. Nicyo kingenza nyine. Ah, mwana, nta kintu ndiho kabisa. Ibyo si igifu kirabisya amazi. Ayé mi Ndagutwara izo nkweto tèmi bá n'iyo mi. pantaro wambaye. Urabitwara se n'ibyawe? None kwanze kunyishyura mbigenze nte? Egera hino kwanza tubiganire. Ndi gukora muri iyi minsi nta tukiri ndi gukora. Waba wihanganye basi nka nyuma y'ibyumweru 2? Shaka ukome, ubu se urumva ibyo byumweru 2 nabyihangana? Inzara imereye nabi, mwana. Oya, niko kubana. Na make, mani, ntago nge maze n'ejo ushobora kutazahageza. Umva rero nkubwire nk'inshuti yanjye waje hano, emera ufatire 100 kuko nta kundi byagenda. Ubu si 100 nawe naryamarire? Aha ryange sha, uzi ko na fare na mwambu. Ayé mi tèmi bá mi. Ah, ngo uwafandi wavugaga. Ayé Esa mi fande. tèmi bá mi. Afande ni sosha. Continue. Afande wose. Gira hano ahubwo ngiye ntabwo ndi kuza. Ayé mi tèmi bá mi. Urafata muri afande we izi ntoki, wowe uramfata wowe sha, uramfata ku ntoki za afande sha. Afande, nta kintu ufite rwose hano. Ndakuguriza wambwiye ko utazayampa. Nyine deal nakinaga ntago ziracamo, ariko rwose. Deal urafata ku mwenda wa afande sha. Uyu mwenda ubona ari ibi bikote byawe. Ntabwo byongera. Gira hano ahubwo ntabwo ndi kudiringa Nta nawe. mafaranga afite afande. None urajya ugende gute? Ashyiramo imiyaga nk'inshuti yanjye. Ngewe mvuye nubwo kudiringa nawe. Shyiramo imiyaga, ngewe ndimvura. Kubaga nk'inka sha. Urabizi? Ushaka gucika afande. Kuko nakubaga umutima nkawukura. Ayé mi Amadeni tèmi aragwira. bá mi. Amadeni. Ayé mi tèmi bá mi.